Nongeye kuguha ikaze nanone wo dukurikiranye muri aka kanya. Wowe tubana buri munsi, wowe wakanze subscribe, wowe usiga comment la like. Uyu munsi rero nifuje ko tugoroka kuri iyi nkuru. Iyi ni imwe mu nkuru zakomeje kuvugwa n'abantu bose hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye. Ndetse ni inkuru abantu benshi bafite amatsiko yo kumva neza bamenye bati ese no nkuru iravaho ikajyayo. Rero niyo mpamvuye ndi hano kugira ngo nyikugezeho gusa ariko making a show yuko wakanze subscribe ubundi usiga comment na like tujye tubana buri munsi ibiganiro byose dukoze bikugereho. Rero ndagira ngo tugaruke kuri iyi nkuru icyo nifuje ko tuganiraho kuri uyu munsi. Ndagira ngo tugaruke ku magambo bo bita Bamporiki duhari yatangaje nyuma yuko umukuru w'igihugu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame amuhaye imbabazi. Rero ndagira ngo tugaruke ku nkuru yatangajwe n'ikinyamakuru cyandika icyo bita igihe. Ndagira ngo ino nkuru tuyigarukeho neza kugira ngo byumve neza tugendana akantu ku kandi. Inkuru iragira iti Perezida Paul Kagame yahaye imbabazi abagororwa bari bafunzwe barimo Eduard Bamporiki wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ndetse n'uwo bita retired Gasana Emmanuel wari guverineri w'intara y'Iburasirazuba. Iteka rya Perezida riha imbabazi abagororwa ryasotse ku igazeti ya leta kuwa 18 kwakira 2024 rigaragaza ko hari abagororwa bahawe imbabazi barimo nabo bari bafungiye mu igororero rya Nyarugenge. Kuwa 23 Mutarama 2023 nibwo urukiko rukuru rwongereye ibihano byari byahawe Bamporiki Eduard wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco by'imyaka 4 rutegeka ko afunga imyaka 5 n'izabisaga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Icyo gihe Bamporiki yari yahamijwe ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya no gukoresha mu nyungu ze bwite ububasha ahabwa n'itegeko hashingiwe ku mafaranga yahawe n'umushoramari Gatera Norbert mu iburanisha ryo mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Kuri Gasana Emmanuel urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwakatiye retired Gasana Emmanuel gufungwa imyaka 3 n'amezi 6 n'izahabu ya miliyoni 36 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni nyuma yo kumuhamya icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite. Abahawe imbabazi bose barasabwa kubahiriza ibintu bitandukanye birimo no kwiyereka umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze. Uko inkuru ikomeza igenda ivuga ibintu bitandukanye murabyumva gusa ariko ngira ngo tuze kugaruka ku magambo no mugabo bita Bamporiki Eduard yatangaje nyuma yuko ahawe imbabazi n'umukuru w'igihugu Paul Kagame ni mbamutima yo bita Bamporiki Eduard. Nyuma yuko no mugabo afungwa ahawe imbabazi yanyerekeye ku rubuga bita X uru ni urubuga tuzi rwahoze rwitwa Twitter. Aragenda ku rukuta rwe atangaza amagambo akomeye n'amagambo yuje ikinyarwanda cyinshi ariko arimo message ikomeye ari nayo abantu benshi bagiye bagarukaho bavuga bati nta amagambo atoroshye no mugabo yatangaje. Rero niyo ngira ngo tugarukeho tugaruke kuri aya makuru kugira ngo uyumve neza. Uno mugabo yanyerekeye ku rukuta rwe aravuga ati zireze urugemwe rurameze urubuto rutaboze umutwaro nagatwaye iteka umutware wanjye awutwamishije imbabazi ndawutuye ndunamutse ndemye ndanyuzwe ndumva niyumva nk'indirira cimye witeka waturemeye umutware Paul Kagame kubw'ubwere bw'imuye ubwirabure bidasasiwe ubwira kabiri. Aya ni amagambo akomeye ntago ari interuro nyinshi cyane no mugabo yatangaje ariko abantu bagiye bazigarukaho bavuga bati uyu mugabo nk'uko dusanzwe tumuzi Bamporiki Eduard wagiye ukora muri leta ahantu henshi hatandukanye yagarutse kuri aya magambo ari kugaragariza abantu imbamutima ye uburyo yakiri imbabazi z'umukuru w'igihugu. Ibi ni ibintu umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Perezida Paul Kagame agenda ashimirwa n'abantu benshi uburyo atanga imbabazi. Gusa ariko mbere yuko dukomeza ndagira ngo tugaruke kuri iri sengesho uno mugabo bita Bamporiki yahise ashyira hanze akimara kugera hanze y'igihome akimara guhabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu. Yaragize ati ni isengesho ngira ngo tugaruke ku kantu ku kandi turigende mu gati kuko ni isengesho ririmo amagambo menshi y'ikinyarwanda abantu badashobora no kwita bumva direct. Yaratangira agira ati ndashima umwami mwimitsi waturabutswemo bikomere bikomeye akadutoranyiriza umwami mwimyi akamutongera kuba nyiri cyomoro nawe akadukundira akatwomora atwomora twakosheje atwomora twasitaye atwomora twasitajwe atwomora twakomerekeranyije atwomora twiteze imitego akanatwomora twatezwe imitego. Shimirwa mwami mwimyi muri wowe tubasha kubona ububasha bw'umwami mwimitsi. Mwami mwimitsi ujye uturindira uyu mwami mwimyi nakomere kumwomore kukubwungo n'icyomoro wamuhaye nibyo twomoza igihe akeneye icyomoro n'ubwungo bwe nkawe ujye umuha ibyo mu bubiko bwawe mwami mwimitsi ibyo wageneye abami bimye nkawe ujye ubimuhana umwete kuko kugwiza ubugiri n'ubugingo kwe niko kuramuka no kuramba kwacu umu.
ubwo Rwanda ruhaye kwanda nejo haje uzahora twimikira abameze ukukwe abateye ukukwe abatoza ukukwe abakotana ukukwe abimana babo ukukwe abagwiza mbabaza ukukwe abahu Rwanda kwanda ibigukukwe abatara mu Rwanda ukukwe bizaduhe kukunambaho nk'abagaragu batagira icyo bashinja sebuje iri ni isengesho reka nkubwize ukuri dirimo gushima guteye ubwoba Bamporiki ni amagambo yatangaje ushobora no kunyarukira ku rukuta rwe rwa X ukayasanga hano magambo iri ni ryo sengesho yahise ashyira hanze akimara gusohoka n'umugabo z'ikinyarwanda cyinshi aya ni amagambo yahise akoresha gusa ariko reka twikomereze ku muntu wakoreye igihugu nka Bamporiki Duwari nibyo koko yakoze icyaha aranagihanirwa nubwo igifungo igihano yakatiwe kitarangiye ariko uwo bita His Excellency Paul Kagame yamweretse umutima sinzi uko nabisobanura ntabwo ndumunye politike cyane gusa ariko binyuze mu magambo Bamporiki Duwari yatangaje abantu bahise babona uburyo izimbabazi kuri we icyo zisobanuye na amagambo yasobanuye nawe ubwo ushaka kumva ko ari ikintu gikomeye rero ni inkuru ndagira ngo nkugezeho nge nk'ibisanzwe ni Flox M rero making a show yuko kandi subscribe tujye tubana buri munsi mu biganiro nk'ibi ngibi ibiganiro nk'ibyo nakagaruka channel yawe ni Flox TV Show.